se mwana wanjye ngushakiye akazi hari icyo byakumarira mwana ukuri n'uwo munsi nazahora nishimiye mu buzima bwanjye bwose maraye genda utunganye ibintu mu gikoni sibyo tuze kubona icyo twakiriza umushyitsi reka mbitunganye mabuja nkiruka kandi mu bitunganye ni karibu mwiriwe neza neza muramahoro amahoro uhagereye igihe hagereye igihe nibyo tubakiriza iki se mutaricara kugira ngo tuze kuganira ari n'icyo mufite nje meze neza kumpa amazi nta kibazo kaze mbabwire bahinda Nihanganire rero ko ukuye mu kazi kawe. Nta kibazo bambwira ndi bikazakomeza nyuma. Andi makuru se? Makuru neza. Hari ibyo nashaka ko tuganiraho. Kirango kandi ni ibintu twese tuziranye. Nta kibazo bambwira kubera ko ndimo kwihuta. Rero Fidel ikintu nashaka kukubaza ubundi mu by'ukuri umugabo wanjye n'iki kintu azira gituma ahora yihishe cyangwa mwaramwishe murabimpisha mukomeza kwibarisha ibintu bidasobanutse kugira ngo nabikurikirane. Madame umenye ko umugabo wari umugizi wa nabi ntabwo akwiye kumbaza gutyo icyo dushaka umugabo kutubwira aherereye nta kintu. None se niba umugabo wanjye ari umugizi wa nabi ngiye munkurikiranye iki kuki buri gihe muza kumumbaza muzi ko hari nafatanyije nawe ubugizi bwa nabi niki gituma ari ngiye mugendaho ubundi se nimukurangira nzahamagara polisi muze mu mutware uzangaburira uzamfumbata se ninjoro buri gitondo uzajya ubyutsa ngo njye ku kazi. Madame ibyo uri kuvuga ntabwo byo nashaka kumva nagira nkubwire yuko umuntu wese akoze icyaha ahanwa n'amategeko byaba ku neza cyangwa ajya ku nabi. Ryari ikindi nibagiye kukubaza umugore wawe ameze ate? Ameze neza. Ameze neza. Ameze neza. Naho umugabo wanjye uri kwirwa umuhiga nta mahoro ufite mbese amahoro yawe nuko umugabo wanjye baba bamufasha bamufunze. Bamubwire madame icyo dushaka n'umugabo nta kindi ibindi bikazaza nyuma. Ntawe mubonye. Okay. Ndo. Mwabuja arambwira ngo numpereza amazi y'umushyitsi. Singaye amazi mu jaga. Ese undi atwara mu jage? Kino gikombe. Aho ukamubwira. Bamushyitsi arimo amazi menshi ahubwo. Ndabizi se muri. Mbamubwire rero urumva? Nugera muri salo. Ugenda uteka amazi numa ushyira ya amazi utuvandereza kuko mukunda ibintu byo kumviriza. Ndaje batwara go. Ubuse nakumviriza na mabuja. Aha, ndabeba se kugira ubujajwa. Nyine ndinjajwa ariko ntabwo nakumviriza mabuja. Ngaho yajyana itugaruka. Ndo kandi mama nufata ukuntu ntari. Yajyana itugaruka sasa. Sawa? Sawa. Ndaje batwara nabi koko. Aha, turabaza. Akuzi ko wagira ngo we ntakurikira mama. Madame reka nita umuntu hanze gatunze tuvugana. Nirukanka rwose ufite umwanya mwitabe nta kigutangira. Allo nenda kumva. Wala kibazo. Mabujana yazanye rwose ko ntangarije byatugoye. Nta soni uzanye amazi asutse mu kirahure. Ubuso wari wicanga yambwirwa n'iki byo ushyizemo. Nta muntu uzana amazi mu kirahure yera yasutse genda utereka akabido uzane n'ikirahure kitarimo amazi. Kiravuga ibintu ntuzongere no kubikora. Kiravuga basubiza akira. Uyasuke mu kindi kintu nurangiza uzana akabido hano. Irukanka atanagusa. Aya ngaya se. Ayo yamene cyangwa ushaka kandi hano yashyira irukanka. Irukanka ari kuri telefone ari.
twese twigomba ibyo dukunda tukarara amajoro duhangayika igihugu cyacu kugira ngo duhashe abagizi ba nabi ese ubwo bugizi bwa nabi ko ntabwo mbona nkubwire bashaka ko utazi ibyo umugabo akora bashaka ko utazi ubugizi bwa nabi akora icyo nzi cyo urabizi bishatse wavuga aho aherereye ubu wananiwe kwita ku rugo rwawe wananiwe kwita ku mugore wawe wananiwe gukora akazi kawe ngurirwa mu maperereza yo kwirirwa uperereza umugabo wanjye ariko hama hamwe n'ubundi ntacyo uzageraho none se mwana wa mutuye hano none se uyu mwana mfite umwana w'umukobwa nimushakisha naramubuze hari uwo waba waramboneye ntawe gusa wakomeza ugashakisha hano hafi muri no karitsiye ntawe urabona ndacyumva ibibazo bikimbanye byinshi reka nkomeze hasi cyangwa nkomeze hano nibwo ndagera mu mujyi ya hano niyo bugufi niyo kugezayo urakoze none se mwana wa iwanyu ni muri no mudugudu ni hararuguru uzamutse gato none se musore naburishije umwana w'umukobwa naramushakisha hano hose n'ubu ndi kuzenguruka uyu mudugudu wose nawurangije naramubuze hari aho waba umuzi hari uwo waba waramboneye mu nzira agenda cyangwa urugo yaba arimo oya nawe nzi gusa akomeje ushakisha uramubona kumana nyagasani ongera urebe neza ko waba ni ukuri nawe nzi kabisa umva ari umuhungu mwiza numubona uzamubwire ngo umukecuru witwa mama wawe yarakubuze nanakubaza ngo nitwa nde uzamubwire ngo Mariya uti umukecuru witwa Mariya wari wambaye imyenda y'umuhondo yaragushakije yarakubuze kandi mwana umubwire ko mukunda ndetse namukumbuye nta kibazo mama nzamukubwira urakoze kandi ndabona uri umusore mwiza rwose uzantumikire nta kibazo none se aha hantu ni nkakomeza nagera ku muhanda w'amabuye niwo naje manuke gutya ntabwo ndayoba ntabwo uyoba humura urakoze merci mama uzabimberemo wa muhungu we ndabona uri umuhungu mwiza merci Halo. Vipi man? Fresh man. Man turi mu byago wakinuwe. Uretse.
mani turi mu byago kabisa. Mani ndi mu nzira ndimo ndagenda mura n'umukecuru ushaka ka gakobwa wari ufite aho ngaho mu nzu. Noneho waki mani nyine nari ndimo ndataha ariko noneho ikintu kirenzeho mani afite n'ifoto yiwe mani. Mani nari ndimo nzamuka njya mu mujyi ubwo ngubwo twahurirayo. Sawa banguka nawe. Sawa. Mwana wanjye marayika, kubera icyo ushaka kumbabaza, kubera icyo ushaka kuntera agahinda. Urabizi ko nakubyaye umvura, urabizi ko nagureze undushye. Marayika uratinyuka urikora uragenda usiga njyenyine, usiga nta wundi wo kubana nanjye. Marayika wambabariye koko, sigaye nirwa ndira nkarara ndira, nagutegereje ndakubura. Wakoreye Imana ukazaza kunteba ko, wambabariye ukankumbura ukaza ukandeba. Kandi uzi ko nkukunda, uzi ko uri umwana wanjye, uzi ko uri umwana nareze mvunitse. Nsigaye narabaye iciro ry'imigani, nabaye akabarore mu mudugudu. Ndagenda rubanda rwose runseka, ndagenda nkurangisha inzira zose. Marayi urambabaje gusa. Marayi nuragahinda unteye, nuragahinda unteye nkaba narahindutse akabarore. Reka nkubwire, reka nagutanga uzagutoragura azakurangisha. Diane rero iba uri guhura nabyo ni ukubera umugabo wigize nyirandabizi, yigira umukozi mwiza w'iperereza. Gusa hari agakintu nshaka ko dukina, kandi ntukore ikosa. Ngiye guhamagara umugabo wawe umubwire areke gukomeza gukurikirana boss wawe. Ikindi umubwire arekure Daniel. Nuramuka utabikoze ndakwica, kandi nta n'umuntu uzigera ubona umurambo wawe. Uranyumva? Ntukore ikosa. Fata telefone muto. Hello? Diane, nizeye ko ahora umeze neza. Ngiye gusa wundi nta mahoro ufite, ndahangayitse cyane. Hari ikintu bari kunsaba, kureka gukurikirana ikirego cya Nzarora, urekure na Daniel. Nibwo uri bubashe kumbona ndi muzima,
ndumva mfite uko. Mr. Fidel, ubu ndizera ko amaze kumva ko byose biri mu biganza byanjye. No! Fide, wajya kuvuza induru? Fide, Mujeni, reka ngende. Ndaje bitwe tumutora bikomeza mu kanya. nta mahoro se? Manu kuri nari maze iminsi ndi kubyimvamo kuri hano hafi pe. Kuko nta wundi muntu waba afite no foto atariho rwose mama ndabizi cyane. Gafoto kanjye di. Numvaga mfite amatsiko y'ibi bintu, numvaga nshaka kuzagobera. Kandi uragasaza. Oya, ntago ari ubusaza ahubwo bino bintu ari ikintu binduhura amabuja. Bikurura iki? Kera nyibacu nakundaga guhobera mu wanjye nk'iyo nabaga afite ibibazo. Kandi nkumva nyine hari ukuntu nduhura. Ahubwo ubwo watangiye gukumbura mama wawe. Ntago ari ukumukumbura byonyine. Ahubwo mabuja mfite ibintu byinshi cyane muri ngiye bindwaniramo bingoye. Uzi ko ntaraguye ifoto yanjye hari hepfo mu muhanda. Ifoto yawe? Yego, ifoto yanjye nitoraguye hari mu muhanda ndimo kujya guhaha. Ariko iyi ngiyi wabona ari wowe wayitaye kuba wabyibagiwe. Oya, iyi foto ndabyibuka neza ngiye nayisize mu rugo. Ahubwo icyo mbonye ashobora kuba ari naha yarazanye no foto akaba ari nko kugenda ndangisha. Ariko mama wanjye bari muri uyu mujyi nakora uko nshoboye kose tukabonana. Yego. Mama akaba ari inaha. Mama wanjye akaba ari inaha ariko reka nkubwire mabuja bari mama wanjye bari inaha nakora uko nshoboye kose tukazabonana. Niba kibaho. Oya, buri ariho. None mva kubwira ibindi bintu mabuja. Uribuka ba bantu bigeze kunkiza bagiye kungirira nabi babandi bari baranshimuze. Mama yaragushimuze? Babandi bari baranshimuze. Nababonye. Wabonye hehe? Mubonye hari mu gasantere ngiye guhaha. Wese yakubonye? Ntabwo yambonye. Ubuse bakiri kugushakisha? Byashoboka mabuja ko bakiri kunshakisha. Ko nta kintu yabarimo arakora hano n'ahantu batuye ni kure. Ariko humura nta kintu bazagutwara. Igihe cyose turi kumwe nta kintu bazagutwara. Ngiye ndi kumwe nawe nta muntu uzagira ikintu agukora. Ndakwizeye ngewe. Humura nta kintu bazagutwara. Warangije usa gutunganya ibyo ari gutunga? Natubonye utuntu twose wari umenye guhaha nabiza. Yabirukana. Cyangize ntegereje umusatsi. Muraje rwose muri guseka
nk'ugitandukana mwaye nk'imishumi n'inkweto pe. Nakushani amagambo usigaye ugira usigaye yakura he? Erega nawe musige muza ese mama nakubahane. Ngaho musige muza mushoranye muri guseka mbese ntimugitandukana naho ngaho mwana atinze. Ese mama nawe nta kintu cyitaho. Ntukinyitaho munyakura he? Ese mama ni ikibaho utabona ntukinyitaho se bita kuri marayika. Nta na kimwe musebe mugenda mwisetswa buri kanya mugendana mama umva nkubwire ibi ndabirambiwe. Cyo nkubwiye cyo uyu munsi ugomba guhitamo hagati yanjye na marayika uguma mu rugo. Kandi ibyo mugenda seriye ugomba guhita musigara mu rugo. Nakushani nta soni ugira mu mutwe wawe. Umva nkubwire rero wa mukobwa we. Ufite imyaka y'ubukure uca hangaho ugenda. Ntuzongere kumenyera bene ako kagenda. Urandebera ukuntu usigaye undeba. Wagira ngo ahari ntago ari njye wakubyaye. Koporo. Yes sir. Musotse kandi rwana niyo. Sivile. Tumubwirisha. Ngiye kukurekura. Ugende. Ariko umenye ko muri inyuma intambwe ku ntambwe ikirenge ku kindi. Ibyo ukora byose nzaba nkureba bakamenye ko umugore wanjye ari muzima. Sha wakigabo we ndamukamenye ko umugore wanjye atari muzima. Wowe abo mukorana bose urubyaro rwawe ndetse n'umuryango wawe nzabarimbura. Fande birangiye wisubiriye se. Menya ko ibyo wibwira hari abatekereza kukurusha. Umva mubwire ibyo mwakora byose mumenye ko muri kungambanira kandi nanjye nzabagambanira nzabahiga paka mbashyize ikuzimu. You understand? Ibyo wibwira bishobora kuba ari byo ariko buri wese hari icyo isi imwigisha. Niba nawe utarize simbizi ubu nta kintu wize. Mukuvuze Koporo. Yes sir. Good job. So long thing sorry hanze. Nako musora geta genda. Musora geta genda nyina mwirebe. Toka. Bintu ngomeze mbyirukemo cyangwa mbivemo burundu. Aha. Ese rya cyamba fifi yambwiraga niryo. Reka njinjiremo ndebe. Nizere ko nta muntu wamenya aho ugiye. Humura nanjye ntabwo ndi umwana. Uri intwari ibintu nibirangiye uzanahura uri intwari. Nawe uri intwari. None se kuba nta kintu wigeze uvugira muri gereza kabisa. Uri intwari kabisa cyane. None se wandangiye ahantu boss ari ko ari ibintu byo kumubwira byinshi mfite. Hakose ni cyo cyazo usigaye ufite. Ko nsigaye mbona ntazi ikibazo ufite cyo mu mutwe ko. Mbwira ufite ikihe kibazo nkimenye ko ndi nyoko. Mama nawe sinzi uko usigaye mfata pe.
rero ndashaka kwigendera. Kubera iki? Kuko kugira ngo nguteranye n'umukobwa wawe, njye nta kintu na kimwe nifuza cyaza hagati yawe n'umwana wawe. Kandi njye ndagukunda, waranakoze kumbera umubyeyi mwiza, wambereye mama wanjye atarari, ariko ntabwo bishobotse rwose. Njye ntabwo nakwifuza ikintu cyatandukanye umwana n'umubyeyi. Noneho ngo icyo kintu kiba ari njyewe. Oya pe, ugiye kandi warakoze. Ugenda se ujya hehe wowe? Ugenda ufite iyo ujya wowe? Aha ni iwanyu, ugomba no kubimenya neza ko ari iwanyu. Uranyumva? Uretse se ubushinzi bw'abana b'ubu ngubu, ubu aragenda ajya hehe? Eda yarya mu cyumba. Genda mu cyumba. Ikiraho ngaho utanyibaza ikiraho ngaho. Nambonye. Ubwenge ntago nabikira. Niba ari ukuri kunyigisha biri kujya binanira. Ukine neza uramukunda uzanye n'ushora ngata kumwiba. Hano nayo tangashyira he? Gashyiraho ngaho nyine. Gutya. Ubu nzajya nkwigisha buri munsi. Umva rero nkubwire. Tuganire ndi kuyaguha. Niyo mpamvu nsaye kujya kuntunganira. Yaba mfite amakuru ashyushye. Ngiye kasusa yumbi ruhande mavuga atajya kunuka ukamvugira. Cyane rwose. Nushaka n'imyate papa nzaye kubwira. Kuba papa dahari nsajya ngufasha. So nkubwire rero. Wa mukobwa wa. Iyo turi kumwe twicanye ikigori. Abari barakuvuga. Urafuye mu cyafasha mu. Ariko akuvuga neza. Nzajya mbikubwira ibyiza n'ibibi. Nibibi birahari ariko tukamubwira ibyiza uyu munsi. Sibyo? Yarambwiye ngo aragukunda, mbona n'ikintu mupfa ngo bayumva mwaseka mukamishuti. Urumva? Hari imitungo yacu. Ibyo urano abaturage batari kukwikundisha. Afite ikintu ari gupanga. Nange sinamwemerera nzayaguha. Ntabwo ndi wardrobe. Sindakabati pe. Rero ahubwo ikintu mubwira. Nimba mva wowe mwabishuti, muzayishuti kuruhande rwanyu nyine ngiye mbasha kugira ngo turi mu nzu dufite umutima mwiza. Sibyo? Oya kazajya kanyambarira imyenda. Ngibyo rero nakubwira. Sho nyine? Aha amabi. Ndagukunda. Kuri gisazi none urabira. Ngamagashi. Gabanya imikino uraturi ku rwego rumwe. Akutishije maniko kabi. Ariko ntacyo. Fifi, wamfunguriye? Okay. Ndicara aha ngaha mpaka ufunguye.
Yes, Fifi. Oh, pole sana chérie. Ako kukaniga kawe yigize ishyano ubundi akoze muki akoze muri zahabu kuki yumva cyane ariko wamumaye nkamubwira mbabarira umume mubwire ubwiza bwawe mubwire ukuntu umurenze nadapfukama nkagusaba imbabazi sha umva ariko jya uva kunjya ariko ntukinginge inyatsi Mama, nizere ko urangije guhitamo. Hitamo vuba cyangwa nigende. Umusiga waratsuzugaye byese he. Ari munzu vuba, imbesire. Ndavuze ngo munzu. Asoni. Nundi munsi. Uzubahuke mu magere ariko ntuzatinyuke gukora ku kintu kwanjye wakozeho. Shani kuki usigaye ugira amahane kuri urwo rwego? Nasi uko rufasha naringiye kuguhereza ngo nyigutorere nyiguhereze ngiye ngubu ko kwikindire ngukorera ikibi cyari gike. Gugira ute? Ngubu ubufasha nyitore nyiguhereze. Ubu niyo mpamvu utangiye kumbwira amagambo angana gutya nankomeretsa. Uvuze ngo kumfasha nigeze mbigusaba nakubwiye ngo ujye ucunga intoki zawe na gatonya nikazakore ku kintu cya papa wanjye. Ako Shani. Ubundi ukuntu usigaye uziko nsigaye nkureba singusobanukirwe. Ko ntigeze nkurera nabi ayo mahane nubwo bukunguzi usigaye barabukuye he. Mama kuva waza n'umukobwa sinzara kuva yatuzira mu buzima. Nta na rimwe ntukimfata nk'umwana wawe. Ese Shani. Ntago nkikwitaho. Uragira ngo nzajye nirwa ngwetse kugira ngo umenye ko nkwitaho. Kugira ngo mve wishimye. Nzajye nza mu buriri bwawe se uryamye nze nkurira imbere ngo ucire imigani kugira ngo usinzire. Umva nkubwire muko. Nutiga guca bugufi ngo wige kubana n'abantu ntago ngiye nzabana nawe. Uranyumva neza? Munca guca bugufi. Cha bugufi ncira bugufi nde? Ncira bugufi nde hano? Shani uvuze ngo iki? Uravuze ngo nta muntu hano wacira bugufi? Umva rero nkubwire wa mukobwa. Narakubyaye. Ariko ndi kubona amabere yuzuye agatuza. Sibyo? Wujuje imyaka. Mvira mu rugo igihe uzamenyera agaciro k'umuntu. Igihe uzamenyera guha abantu icyubahiro, uzagaruka aha ngaha. Nutiga guca bugufi ntuzagaruka aha ngaha. Uranyumva? Nubundi wari warantindiye na papa ntagakirwa. Ndagiye rwose huma ntuzongera no kumbona mu maso yawe. Genda Shani, genda rwose. Sorry. Akusimana ushobora byose. Ubu narabyaye cyangwa naherekeje abandi kubyara ko. Abajana kwihangana rero ugasenga naho ubundi satani nta hantu atari. Kandi ugire kwihangana muri we no gukomera. Hari igihe abantu bagera mu myaka igoye cyangwa se ibintu bikaba ari n'ibirogano. Cyangwa umwana wakaba yaratewe na dayimoni utaramenyekana uwo ari we. Ni ukuri wegera Imana usenga usaba Imana igufasha kuko umwana umeze gutya amashaziro yawe yaba mabi. Umwana yatuma upfuniyahuye n'ukuri mabuja. Musenge pe usenge kandi usenge ukomeje. Iki ni ikigeragezo mabuja. Mbega umukobwa mwina namukuru n'ituki kabisa. Shana mukuru. Ase kuncho nk'umuntu utanze. Bite byawe? Wabaye iki? Bamuna witumbishije hari umuntu akurakaje se? Mana yawe. Umukobwa wiba ufite imishiha. Muvuza wiriwe? Ndo. Asha numbone. Ndamubonye yitumbishije namusuza ngakunsubiza ndamwibona ndigendera.
genda Bite? sawa oshana nawe watinze nuko watinze ku muhanda Ibyo byihorere uzino bimbayeho. Mama yangu. Ahubwo se kamubaza. Kumbonyeshe dukutenya kasha nikitumbishije kabaye. byashadu bishyira ku ruhande rujye ubwira ngo ndijajwe ubo ngo mufite inkuru Uraya. ari ku kiranguzo Swamaze ngo ndijajwe ubu no bujarwa ngiye gukora kantu buhebeye ngiye kugukubita inkuru itomoye ubu mfite ibintu byinshi byo kuyiba yose kurutayo byo kuvuga ari kubyo byizeye ubu mubwira ahubwo ngo betanye n'icyana gitamanyo cyiza gikeye byatari bavuga ati yaba ari igishiri cyanjye aho nduri muzima muri umutwe wabo ubwo uhuye n'umukobwa mwiza muri karitsiye mu mukobwa abasheri wawe akuzi ko bakuroze koko mbyemeye nusubira hari ikintu wowe umukobwa sinamutereta se nyine nubira kare ntacyo bitwaye ariko rero ugaze nakoze beza kumere ngo wabatereta ubuze yagukunda ko herehe ndo eze ko wana ukumbara kuzima kintu gikabutura naho ubundi rero byose nese uvuye guhaha udukindo umva ahubwo nimbi kuzima toto montero no kirabo wi abamabuje bino bisi ngo bari kumereje niba gitungushe ubwo wari warangariye ngo mu bakobwa beza kandi mabuje nyihanangije ambye gitunguru kiza unamutuka ibintu byo tuma nibagiwe kubwo ubwanjye bwawe bugenda kugenda wasanye mu muhanda umva noneho ngo warangariye abakobwa ubuyogirwa igitunguru ndakora twaje ku izina ry'Imana yego umva ngazo amafaranga rero ubwigere kuri mabo ushaka amafaranga y'igitunguru nayo niyo mpamvu ushobora ko nta kibagena kugizaho amafaranga yego umva noneho mbwire genda igitunguru urumva wowe genda ukwakora igitunguru twawe uyu munsi kubita igikarango cy'inkuru ariko nkuru ndayikeneye wada ku kirangizo mfite yanjye shaka kwemera kintu ariko Daniel Karame urabona dukwiye kukwizera ko nta kintu wavugiye muri gereza kwera nta kintu navugira muri gereza kwera kuko iyo ngira icyo mvuga nayo cyo warafunzwe rega suku utakwizera ahubwo abantu nawe urabazi abantu ndabazi ariko mani twanyuranye muri byinshi nta kintu muvandimwe nta kintu nagutwara kwera nta muntu n'umwe uzigera umenya ukuri usibye njye na boss wanjye gusa abandi mwese muzigera mukumenya Nabuja bari bambwiye kumbwira ngo umuha amafaranga ngo yo kugura ibirungo umugore bamfase akubuye kumbaza kandi muherereza telefone Musa, umeze bite se? Gahunda inzanye urayizi? Gahunda ikurikira ndayizi. Ariko Musa ntago byoroshye. Ariko uzi kwiyongoza umuntu ushinzwe umutekano. Subiremo ni utabyumvise. Iri joro agomba kurara tuviriye mu nzira. Ibyo bintu ndabyumva. Ariko nakubwiye ngo cyangwa ntabwo bitekereza ngo bishire mu mutwe wibaze kwiyongoza umuntu ushinzwe umutekano urumva iyo dire yoroshye nibyo bintu ndi kugusubiramo bishire mu nyurabwenge wombi niba utangiye gutinya ngo ashinzwe umutekano ukaba udashoboye kumwica Fidel ngo atuvire muri gahunda iri joro nta n'ikintu waba ukinamariye wowe
kwanza muramo inzoga tunagenda. Reka nkubwire ikintu kimwe. Ngiye ibyo ushaka ndanabigukorera kurenza uko bikeneye. You know me. Nobody knows why I say. Cheers. Tani yandi yashani yari afite yataye. Ngiye kwitoragura umushyire. Wenda nabona uburyo bwo kwiyunga nawe. Umukobwa kubera icyo ukomeje kwangiza ubuzima bwanjye. Nyamara uri muritiranya ibintu wa mwana we. Njye nta buzima bwawe nigeze nivangamo. Nta n'ubuzima bwawe ndimo ndangiza. Si ukubwangiza gusa ubwo uranabwica. Ubundi wibagiwe akazi kakuzanye hano. Mva nkubwire shane narakubashye. Uranyumva neza? Nakubashye igihe kinini cyane. Ariko kuri uyu munsi ndagira nkubwire ngo nta muntu n'umwe uzi icyo Imana igambiriye ku wundi. Uranyumva? Cyangwa ntabwo uri muranyumva? Kandi baca umugani ngo kisi iteruye ntikaremera. Umugambi we. Nawe Imana igufiteho umugambi se? Sundi kubera icyo ufata ibyo utahawe. Nese uko nari nyitoraguye kandi nabyo ngiye kubizira. Ibintu ntoraguye mbiziranye. Cyakoze umva nkubwire mwana wa mama. Sinkuzi nakubonye ukuze. Nanjye wambonye nkuze. Ariko niba ari gutya mu mujyi barera, nukuri babarera nabi. Babarera nabi pe. Ubuzima buba butagira butinye n'uwo bwubaha. Umwana ungana nkawe washogozanye na nyina. Ariko reka mbanze nkubaze ikibazo kimwe mukobwa. Umbaze ibyo bise birakumarira iki? Wajya ureka kwita ku bitakwitayeho na gato. Harya ubwo wowe ninde ubukwitayeho? Ukubise nde? Ubundi kakubwire kuva kare ko umaze iminsi umenyera ngereka. Gusa umukobwa mani ishobora byose. Uzajya umpa amahoro ukamvira ntabwo nakoresheje tubwire mu rugo n'uburyo ufata ibyo uhawe. Mama wareka. Ndago we. Vayo hano. Ntabwo wava mu rugo ngo ugende. Bigenze bite? Ndogo wamfashije abakobwa ko bagiye gutuma nsara none ngiye kwiruka ku musozi kubera. Reka mabusha ntabwo nagufasha. Abakobwa mbafate batangiye kunyikubitira. Mujye murwana muri iki. Mwese durire mu nzu. Durire mu nzu mugire vuba. Imbaraga ziba zabariye. N'inka zikirwana. N'abanyamagambo nawe canga.
Allo. Yes. Uvuze ngo iki? Uri kuvugisha ukuri? Aha. Very good. Sawa. Ndaje nura ngusanga ku office. Reka maze ngeze mushiki wanjye mu rugo gatondetse nza kureba. Sawa sawa. Ugenze bite kandi? Mari. Zanye na zimwe ndazifite. Ndazifite gutya mu biganza. Ndashaka kwakira hasi umwe kuri umwe. Ubwo dufite amafoto yabo. Ubu akazi kakoze tayari. Imana ibyoroshye manze nibonera ni uri umukobwa wanjye. Mariya humura umukobwa uramubona. Hagurika tugenda. Akose Shani. Uracyanyubankanya ngo cyasinyira inyoko nzabimenya. Mama ngiye nje gutwara ifoto yanjye. Nayimpa ibindi mubireke ndahita nigendera. Ariko yimuhendeye bicyakora. Akose ubundi ubwonko bwo Shani ifoto nicyo kintu cyabaye ikibazo ahangaha ngiye nawe cyangwa hari ikindi kintu dupfa. Bahora ubwize mama wawe kuko bayari ifoto ntabwo wanshyira ku gatona mbwene nk'ako ukiraho. Mama ntukanteze imbere kuko njye simbibuze. Ubiki? Uno mukobwa kuva muzana hano kuva uwo munsi nkimukubita amaso nahise mwanga. Wahise umwana. Umukobwa mugenzi wawe. Uyu ni umwana nkawe. Uranyumva neza? Nyumvira nk'amagambo uri kumubwira. Ese Shani wakwize guca bugufi? Icyo shamba guca bugufi naraza. Wabuja. Ngore kuba ntari narakubwiye bino bintu. Ariko mbihangane. Ikintu nakubwira. Nta kindi kintu gituma nerwa kugurira foto cyangwa nyine ukabona hari impinduka zibayeho. Ukabona hari ukundi kuntu n'igiye bibaye. Uriya muntu ubona ku ifoto ni papa wanjye naje gushaka bya Yesu. No! Namwe murabizi ko nagombaga kubica. Nari gukora iki? Umugabo wawe yirirwaga mpiga. Yes, boss. Bameze neza cyane. Mbabarira nk'iminsi 2 yonyine byose ndambishyize ku murongo. Ariko noneho twajemo pe. Bigeze naho umukozi wo mu rugo yita umwana wo mu rugo. Ariko noneho pe. Ibi ni ibiki? Shani ushobora guceceka. Ndavuze ngo ntiwongere kuvuga. Hanyuma wowe ninde wakubwiye ko uyu nguyu ari papa wawe? Yewe ibintu ndimo ndababwira ndabizi neza pe. Niba mutari no kunyizera muzaze basimbajyane iwacu mu cyaro njye kubereka mama wanjye mu mwibarize. Mama wawe niwe wabikubwiye? Ni mama wanjye wabimbwiye. Mbabarira unsorere uwo mukobwa n'undi uvuga bwanjye bushyushye mbabarira. Mabuja reka tumusore kabisa. Uyu mukobwa ararigiye. Nta n'isoni. Ubwo urifashe rero ngo nawe nganga. Navuze ngo musore gabanyamagambo. Sohoka se utegereje uko umufataho. Humura rero guteka imitwaye byakurangiriye. Niba gusohore ugende wayi. Sohoka ntabwo wumva. Hakundi mama ntabwo umujura ajya ava ngo batamuhaye rushye. Ntabwo se umuntu kusama n'indira.
ariko namije ngufite akazi. Mana yanjye mukuru yakuye he? Ni ukubeshya nta kazi. Shana nabyumvisha abona nakize ko nta mpamvu utakituvugisha. Shawa rya shyano ngo ni mamiri ko ndishaka. Ari mu cyumba rya. Amerewe. Neza. Jojo kuki mama ameze kuriya? Uzi ko ari kunshi inyuma nongeye nkamubona inshuro ya kabiri. Mwaze munsi gaze namwe musubiranyemo kano kanya. Umubwira ko ari umugome. Marayi wanza ni inkweto. Sumvikana ko umupira akabushyira ku meza gute. Shani umupira ni mushyashya navuye. Hano ndi ukonje akabe mukana. Urikonje se kuburyo ukandagiye ku mupira wundi mwana. Utabivuga nka utanye utajya hose wamuguriye ndiko ndi hano nanjye. Amagimba bwana wajya. Akazi kawe naza urashwana. Umwana wawe njyewe reka muce. Umupira wanjye kwembe. Uyu ucisha. Muni marayi ngwanza ni inkweto. Akoshe kucugirisha. Hakuzi ko abana bo mu bakire mumeze nk'abana baruze. Ibeshye unkoreho, ibeshye wibuke ko ibi ngibi ari ibyacu. Ibi ni ibyacu ahubwo dore. Wabuze reba si ibyacu. Ibeshye unkoreho. Hano ni mu rugo. Wabuze ijoro mbyuka hano ni mu rugo. Si mama waguze. Mama urebe neza kubera kandi njye. Ni mama wanjye waguze kubyibuka njyewe.
Mana we Marayi uracyari umwana wawe Mana we Marayika se n'umwana wawe Marayi niko utanyichuma utoje kumukora wa subutu utoje kumukora utoje kumukora kwa mbona ashani wajure kama soni wewe Marayika se n'umwana Shani wena dogo haragira uwongera gukora kuri Marayika murambura muranyumva neza Mana we muyo mva ndo funga hari yagira vuba ariko muyo nko kuki wari warantereranye kuri ako kageni ko mwana wanjye kuki wantereranye ntabwo nagutereranye urabizi neza ko ntanabikora nagize akazi kenshi naragushatse ahantu hose n'umutwe mbiri cyuya ndakubura ubu mama wawe uvuga tuvuga ntabwo none tuvuga ubu arimo unamubyirirwa ziragushakira arakubuza muyo mama wongera cyabaho haracyariho si kugenda mudahita mujyana kwereka mama ntabwo icyubahiro umva nkubwire fide reka ibi bintu twicare tubiganire Marayi icara tubiganire si icyubahiro mwana niko bujeni ni washimye umwana bene karukageni hasoni oya muyo umubyeyi ntumubeshyere n'ukuri ntigeze nshimuta uyu yambereye mama isi yose yantereranye abantu bantereranye ibicu byanyiyubitse ku mugongo akora n'ibikira muri kunyine filime mama ndakumagira ko kwese n'ikikira muri none ijya ndiko shibuka ndogera kukabona agakarambona hasoni ndogo nawe sohoka vuba ubona bikora ko bubeze ubwana butagira ikinyabupfura gusa rero urata Fideli uyu mwana w'umukobwa yajanga ambwira yuko ari umwana wa Nzaro ahubwo uyu mwana nta kibazo cyo mu mutwe yaba afite nta kibazo cyo mu mwana afite ahubwo ikibazo ni mwebwe mugifite mutashatse kumwumva uyu mwana ureba n'uwa Nzaro yibyariye mu nda amubyara n'umugore bita Mariya ndetse Mariya ashatse no kuramo inda y'umwana birangwenana Mariya Kenzo ni mushiki wanjye ngiye tuvugana umwana yaje gushaka se ariko uri mwamwumva yuko bajyaga bambwira ngo uriya mugabo nubwo tubana simuzi ariko noneho nkambibonye neza ko ntamuzi koko mwana karame muyo haguruka tugere mushyire mu mawo haguruka mwana haguruka tugere mukwerekanye kwa ntari ubwire mushyire ubwire Nzaro ko nakimukeneye ahari hose aho yihishe byari ziramutegereje tugende mwana none se uramujyana ndamujyanye nyine Marayi uragiye tugende none se uramujyanye ndamujyanye bose Marayi uransize umva tugende kuri ofisi mbiri imyenda mugende wereke mama wawe ubwire umugore ubwire Nzaro ibyo yakoze byose nzamuye kandi azafungwa ngere siri kumureba ngere zizamubona rwose fata igare hano hepfo ugenda ujye muri kano gashyamba ka hano hirya kuri urugo rw'uyu mutura hirya hano hirya hanze y'abagashyamba mazi kwa Bosco ugende unsoromere mu birizi nunzanire nuko ndumva imiti iri kundya mu gifu kandi ugiye kuvanga imiti ya kinyarwanda wibaza amagambo menshi bikora ibyo nkubwiye hakurya bakigaragara n'isoni ubugere rimwe ushobora kuziyunguza nkagikubita nk'urushyi bagahita banyirukana ndabiranze kuba kiduhata amabe n'umwa gusanya na bindi biryo cyakigura aho ngaho
Sohoka. Ndavuze usohoka. Inje toka inje. Haguruka. Ariko si. Haguruka mva ko wigenje. Sohoka. Ako se mfite nk'ubu ko kuri muramura iki koko? Umva ngubwire bujeni. Ndashaka kunyereka icyumba kibanga umugabo wababamo. Kandi urakizi neza. Ntabwo ari gukinga iki muraramo. Icyumba kibanga umugabo wabamo. Mfite do ni izina ry'Imana ndakizi ngiye tugende nyikwerekaho kugira ngo unyice. Urakizi? Ndakizi pe. Very good. Sasa ndavuze ngo shaka indi kanzu wambara. Ndashaka imyenda umugabo atazi. Buryo ugenda wiyoberanyije. Gira vuba vuba. None se ni nyizana ngiye ndambarira. Ndakwereka uyambara gira vuba vuba. Haraka. Gira vuba. Murantinze. Vai. Zani yongi, zani. Sawa. Cha tugende se. Koko. Tugende afite bikizi. None se ntabwo uri bunyice. Tugende ngo wahaye. Nameza singi. Gira. Mas quando tinha lá